ariko urebye muri Kiyovu bisa n'ibyabaye umuco bisa n'ibyabaye umuco kwambura abatoza ubu deja avuyemo urubanza rwa Seninga ari abitwa coach ari yarambuye Batista nuko usanga abatoza banyuzaho bose bagiye bamburwa urumva rero rimwe bazabura n'abatoza bakoresha kubera kubambura urumva icyo kizira abantu bashaka kubagirira kizagorana cha kasabu buzima bushya bwo mu gihugu cya Kenya champion nshya muri rusange ni champion watugira hiki imbere yo kwenda tuza kujya mu bindi champion iri ku ruhe rwego imbere yo gutangira ndashaka kubanza gushima imana kuko ubuntu bwayo nabonye ubuntu bwayo nabonye imbaraga zayo nabonye kugira neza kw'Imana no kwindashima imana cyane hanyuma kibazo rubojije ni champion ikomeye ni champion irimo ama ekipe menshi usanga akomeye kandi afite yari très ambitieux cyane umuntu uza muri mu rwego rwo gushaka gutwara ibikombe ntago usanga ari ekipe imwe cyangwa zibiri usanga ekipe nyinshi zirwana ibyo bikombe ari ekipe ziba zifite uburyo buhagije ari izindi ziba zifite uburyo buciritse ariko ni champion ikomeye irimo organisation irimo iri bien structuré au fait Coach ni champion yafasha nka equipe nationale kukomera kujya ku rwego ruri competitif cyane kuko urebye ni equipe yari maze igihe itajya mu ntuzi itajya muri AFCON ariko ejo bundi yari muri AFCON kandi urebye n'ama club yabo usanga kenshi agera mu matsinda y'amantuza y'ama championnat d'Afrique urumva ni champion nziza urebye nka ari Gor Mahia yageze mu matsinda urebye na Bandari urebye ubu nayo irabura umukine mukagira amatsinda ntago ni ikipe nziza rero ni shampiyona irimo abakinnyi bari usanga bari professionnels bafite bashaka gukora cyane bari ambitieux cyane cyane ko iwabo habari n'uburyo buhagije biraborohera cyane uwe nka kasa hari cyakugoye ikigerayo byarangoye cyane kubera ko kenshi iyo bakubona nk'umutoza w'umunyamahanga kenshi bagushakaho resulta kandi bagushakaho resulta zirenze z'abandi urumva rero ntabwo biba byoroshye kandi de fois les moyens ziba bamaze kudisponibiliza zishobora kuba atari nyinshi cyane ugasanga biragusaba gukora cyane biragusaba kugaragaza mbese ubuhanga n'ubwitonzi cyane cyane mu byo ukora ni ntabwo byoroshye cyane cyane ni igihugu umuntu batamenyereye ni abakinnyi umuntu batamenyereye ni ubuyobozi umuntu atamenyereye ariko nagize amahirwe cyane ari ubuyobozi natangiranye nabwo ari abo turi kumwe ubu ni abayobozi dukoranye neza n'abafana ni ikipe ifite abafana benshi ni nka Rayon Sport mu Rwanda ni ekipe ifite abafana benshi kandi iyo ndebye kugeza uno munsi ni ekipe nishimiye kandi nabo banyishimiye gukorana nabo Kocha gutakaza umukino rukomoje ku kintu cyo kuba bafite abafana benshi gutakaza umukino wa derby bwo ndavuga mwebwe na Gor Mahia ni ikintu abafana bakunzi ba AFC Leopards bakira gute ni ibintu batakira neza kubera ko ni match bakubwira ko ushatse watsindwa izindi ariko ugatsinda match ya derby urumva ntago byoroshye ni ibintu baba bafashe trozo serie kuntuza ku buryo ugomba kwitsinda nagezeyo match ya kabiri cyangwa ya gatatu ngira ngo yari ya derby ntago byaye byoroshye ariko urebye reaction z'abafana nibyo bakwereka petete bo barareba n'abantu bazi kureba n'umupira bareba n'umukino kina bakavuga ati umuntu nubwo tutatsinze uno munsi ariko umukino dufite uraduha icyizere cy'ejo hazaza rero ibyo byaramfashije cyane kandi nibaza ko mu minsi iri imbere tuzakina nabo muri iyi saison ndatekereza ko tuzitwara neza kugira ngo tushobore gushimisha abo bafana Kocha tubwire mbere yo kutuza kugaruka ku buryo wavuye muri Kiyovu Sport ukuraza no kutubwira niho ibyo bakugombagaho bigeze aka kanya crise iri mu gihugu cya Kenya Kocha biraza kugenda gute twahoze tubona mu nkuru zitandukanye ama ekipa amwe arasaba kuba yanahagarika shampiyona Kocha ntago mwe club yawe biri buze kuyafekta ko namwe twabonye bikomeye ibintu ibibazo by'ubukungu iyo bigeze muri sport byafekta ama performance z'abakinnyi y'ama club kuba batoza ntago biba byoroshye cyane cyane yari za objectif abantu baba barihaye kugira ngo zigire ube bikomeye kubera ko ubwo bukungu bwahungabanye ariko
munagerageza kwiadapta muri zo situation kuko na hano kenshi nagiye mpura nabyo cyane ndabimenyereye cyane cyane muri Kiyovu ariko munagerageza kwiadapta gerageza kureba icyo yakora gishoboka kugezaho bishobora kunanirana ariko ntago kenshi byihorera kuko iyo ushatse kubyihorera nabyo ntago ari byiza ntago waterana n'abantu abantu baragufashe neza baragushyigikiye igihe bimeze neza ntago waba bameze nabi ngo nabo baterane urumva n'icyo niyo mpamvu umuntu aresista niyo mpamvu umuntu agerageza kureba icyashoboka cyose agafata uwo mwanya wo gutekereza uwo mwanya wo kureba niba ari ibisubizo byaboneka mu bibazo biba bihari Kocha makuru aragaragaza ko bisi ya AFC Leopard shoko yafatiriwe ko ndavuga mu ngwate birarane bitandukanye by'amahoteli ama prime de match ganye ko ci bingibi ntago biribuze kukugora ku managing equipe iri muri situation imeze gutyo icyo nakubwiye ntago bisi barayifata ariko hari birarane byinshi no kuri hari yari amadeni menshi by'amahoteli nko kubivuze ibyo ntago umuntu yabihisha ariko ntago bisi barayifata ariko nibaza ko ni ikipe ifite abafana benshi kandi ishobora kubona n'ibisubizo y'ibyo ibibazo biba bihari kandi nibaza ko ibyo bisubizo bizaboneka tukava muri iyo crise financiere ariko ntibyoroshye ariko umuntu agomba gukomeza kwihangana no gukora muri izo situation kugeza ku munota wa nyuma ko cyo cyafite amasezerano yo kugeza ryari mfite amasezerano kugeza muri 2021 umwaka utaha nibikomeza gutya uzabukiriyo cyangwa bizaturuka kuri kubyifuzo bya club n'ibibazo byari byananiye kubonerwa ibisubizo ariko njyewe mfite icyizere ko ibisubizo bizaboneka ku bibazo bihari umaze iminsi uri i Kigali hanamakuru yavuzwe yuko shobora kuba waraganiriye n'ubuyobozi bwa AS Kigali mu gihe performance y'umutoza Eric yaba yanze kasaka bajya muri AS Kigali urabyumvishe abantu barabivuze ariko ntago ari byo kandi icyo navuga nuko nasaba n'abandi n'abayobozi bandi mani ma club kuko umaze gukina journée eshatu ntago bivuze ko birangiye kubaka ikipe bisaba igihe birasaba ko abantu baba patient birashaka ko abantu bagerageza kwitonda Eric ni umutoza mwiza yarabigaragaje saison ishize aho AS Kigali yabaye ya kabiri ya barabigaragaje batwara igikombe cy'amahoro rero nta nibaza ko bagomba kwihanganira abatoza bakabaha igihe ikipe ari ikipe kenshi ziba zimenyereye gutwara ibikombe ariko iyo nawe witeguye ukafata umwanya wo kwitegura neza ugafata igihe cyo kuba patient kureba kubaka ikipe yawe ukareba aho bipfira ari mu rwego rw'abakinnyi ari mu rwego rw'abatoza ari mu rwego rw'ubuyobozi mugashaka ibisubizo se kwirukana umutoza cyangwa kwirukana umukinnyi ntabwo ari byo bisubizo icyo cyagombye gutangira abantu bagombye gutangira gutekereza ni igike abantu bagombye gukora kuko abo bose urebye abakinnyi AS Kigali ifite cyangwa ni ma club usanga ari abakinnyi beza iyo ndebye abakinnyi baguzwe mu ma club ari nka polisi ari nka AS Kigali cyangwa Bugesera n'izindi ekipe navuze nka Mukura cyangwa Musanze zifite abatoza beza zifite abakinnyi beza zifite n'abayobozi beza rero no gushaka niba mugize ikibazo ntabwo ari departement imwe gusa mugomba gushakiramo ibibazo ntabwo ari umutoza gusa mugomba gushaka iske mwebwe nk'abayobozi mufite mwakoze ibishoboka byose kugira ngo ekipe itwaye neza abakinnyi mufite bameze bate bigenze bite ubwo ni ugushakisha ibisubizo muri izo departement zose uko ari eshatu mu rwego rw'abakinnyi mu rwego rw'abatoza mu rwego rw'abayobozi cyane cyane sur le plan financier sur le plan organisationnel sur le plan administratif bimeze bite ubwo byose rero bikagenda noneho mwabona ko ikibazo kihagaze ku muntu cyangwa ko iyo muntu ashaka kuvamo si umuntu umwe si kamara cyangwa umwe ni ikipe ariko ndasaba ko abantu baba patient ndasaba ko abantu baha umwanya batoza baha umwanya bakinnyi kugira ngo bashobore kumenyerana ikipe nyinshi nishya zifite abakinnyi bashyashya zifite abatoza bashyashya mufate umwanya wo gutekereza no kubaka ikipe ikipe ntabwo yubaka umunsi umwe ntabwo yubaka muri match eshatu ikipe yubaka muri saison cycle ya ntoza football ni imyaka itatu ine ntabwo ari saison imwe gusa Kocha tubwire kuri Kiyovu Sport usohoka mu Rwanda hari ibyo bakugombaga nyuma yaho utandukanye na Kiyovu Sport nkuko amasezerano yabivugaga byagenze gute se barakwishyuye barabiguha ibyo bakugombaga bigeze he
Jewe ufite ikintu navuga ku cyerekeranye na ikibazo cyanjye na Kiyovu nagerageje ku icyo naheraho reka mpere Kiyovu Kiyovu nayubatse de A à Z mbifashijwemo n'abayobozi mbifashijwemo na bamwe mu bantu b'abafana bafanantuza Kiyovu ariko nayubatse de A à Z nyishakira abakinnyi nyishakira twubaka staff nicyo gihe nazanaga arekirasa ubwo nari mpasanze Jabir na Rashid abaganga ba docteur bari bahari batwabagumye rabo turanforce staff technique turanforce club muri saison ebyiri muri ibyo bibazo byinshi byari bihari saison ya mbere na twabaye ba gatanu tufite za performance nziza urebye ama match twagiye dutsinda saison ya kabiri natangiranye nabo ariko biza kwanga kubera impamvu z'ubukungu ariko wareba nyituro bantuye kuri banyituye intuza recompense bampaye yabaye kunyambura kandi byabaye ngombwa ko twifashisha federation batujya mu ntuza mu makomisiyo atandukanye akemura impaka komisiyo za discipline komisiyo za z'ubujurire ntaho Kiyovu itageze ariko hose bagiye batsindwa kandi kugeza ubu bari babahaye igihe cyo kugira ngo babanze bakemure banyishyure ariko n'ubu ntacyo byarakora ariko icyo batazi nuko Ferwafa ndabizi ko harimo abayobozi beza harimo abayobozi bazi bashobora gufata ibyemezo ni byangana ahashoboka hose nzahagira kugira ngo Kiyovu ime amafaranga yanjye kandi iyo urebye nta n'ikintu nabasabye nta kintu nabasabye kirenze ibyo bangomba nk'imishahara yanjye sinagiye muri za details zo gushaka kureba indishyi z'akababaro indishyi z'uko batinze kunyishyura ibyo byose narabyigomwe ndabyihorera basaba imishahara yanjye kugeza ubu ntayo barama kandi urebye uburyo nakoreye Kiyovu uburyo nayikuye muri situation imanuka iri muri deuxième division nka sinya contre nkagira icyizere abayobozi nka sinya contre ari ekipe yarabaye relegable tugira amahirwe ekipe irazamuka ku mpamvu zisonga turazamuka ariko mbese ibyo banyituriye no kunyambura rero birababaje ariko ndabizi neza ko harimo inyangamugayo muri Kiyovu harimo urebye arimo abayobozi muri iki gihugu bafana Kiyovu cyangwa bari hafi cyane ya Kiyovu ndabizi ko bazagira icyo bakora kugira ngo ayo mafaranga yanjye bayame koca niba atari ibanga amafaranga bakugomba ngana gute reka tubigire ibanga kuko kenshi sinjya nkunda kwinjira muri za detaye ku mafaranga ariko reka tubigire ibanga ariko n'amezi menshi y'imishahara yanjye ariko ari muri nko muri miliyoni eshanu byibuze ari hejuru yayo kuko amezi bamfitiye ni menshi koca ko kenshi uzasanga wenda ari ibintu bijya bigaruka mu maclub yacu Kiyovu Sport wenda yagiye nabivugaho cyane koca utekereza ko biterwa n'iki mu maclub yacu atandukanye arije nibaza ko hari icyo navuga nuko hari igihe biba biri hari ikibazo cy'ubukungu kigatuma umuntu ashobora gukererwa kwishyura umuntu gukererwa ko nta gukererwa nta gumwambura ntabwo ukwiye kumwambura urakererwa mukabyumvikanaho mukareba uburyo procedure mwakoresha kugira ngo umwishyure urumva nta ukererwa kumwishyura ariko nta gumwambura ariko urebye muri Kiyovu bisa n'ibyabaye umuco kwambura abatoza ubu deja havuyemo urubanza rwa Seninga hari abitwa coach Ali yarambuye Batista nuko usanga abatoza banyuzaho bose bagiye bamburwa urumva rero rimwe bazabura n'abatoza bakoresha kubera kubambura urumva icyo kizira abantu bashaka kubagirira kizagorana kugira ngo ubone umutoza mwiza utashaka kumwishyura ntabwo byakoro ariko ushobora kugira n'undi maze igihe ntahembwa ariko nta na rimwe bangaragariza ko bagomba kunyambura banyereka ko bafite ibibazo by'ubukungu bakanyereka uburyo amafaranga abonetse banyishyura ariko nta na rimwe barangaragariza ko bashaka kunyambura niyo mpamvu ubona n'ubu ntishobora gukomeza gukorana nabo kubera ko la bonne foi bafite yo gushaka kunyishyura ituma ngira icyizere ubwo buyobozi
Coach atubwire mbere yuko usohoka mu Rwanda werekeza muri AFC Leopards wanavuzwe muri Lyon Sport ndetse murana negosia bisa naho bigera ku munota wa nyuma abantu bavuga bati kasa yerekeje muri Lyon Sport coach byagenze gute kugira ngo utajye muri Lyon Sport tubwire ntago Lyon Sport twari twumvikanye ibintu byose byari byarangiye ikintu cyari gisigaye cyari gushyira ibyo twumvikanye mu rwego rw'amategeko ariko bamwe mu bayobozi ntago babyifuje bituma tutasinya kontra icyo gihe umutoza ruhari ahita akomeza imirimo ye ariko nta ibyo ni ibintu bisanzwe bibaho ariko kandi ibyo ntibizabuza ko nejo cyangwa ejo bundi umuntu yakomeza gukora nabo cyangwa n'izindi ekipe ntaratoza cyangwa nizo natoje nicyo cyonyine cyagize nuko nashatse kudustructure tukabishyira mu mategeko ibyo twavuze ibyo twaganiriye ibyo tuzasinyira tukabishyira mu mategeko parce que yewe ntago wambwira ngo urashaka ko ngutoreza n'ama objectif runaka urashaka ko ngutoreza urashaka gutwara ibikombe ugashaka ariko nanjye ngomba kuguha ngomba kukwereka inzira za twanyuramo kugira ngo ushobore gutwara ibyo bikombe rero izo nzira tugomba kuzishyira mu rwego rw'amategeko kugira ngo tubyumvikane hari ibyo nsaba hari ibyo ngusaba none ibyo tukabishyira hagati y'umunyamategeko akabidufasha kugira ngo tubishyire bibe byumvikane neza ariko kenshi usanga amakipe atabikunda bashaka ko akwereka ibyo ashaka ariko we ntubereke ntibakwemere ko wababwira icyo wabakorera kugira ngo cyangwa icyo bakugomba kugira ngo batange ibikombe njyewe n'umutoza ni ukuri wifuza cyangwa buri munsi urwanira kutwara ibikombe ariko hari icyo bisaba kugira ngo utware ibikombe zeko coba hari club ikwifuje mu Rwanda ikakwifuza wenda ikaba yanavugana cyangwa se yananegosia na club yawe urimo ubu ngubu kuca yagaruka mu Rwanda yagaruka mu rugo eh ni mu rugo hano ni mu rugo hano mfite umuryango mfite umugore n'abana mfite n'abavandimwe mfite inshuti urumva nta ni ishema kuri giye gukorera mu Rwanda ni ishema kuri giye kuba nkora cyane cyane ndi mu bashobora kuzamura umupira wo mu Rwanda ubu ndo ndazamura umupira w'abanyakenya byaba byiza nshobora kuzamura umupira w'abanyarwanda Coach kuri equipe nationale bamwe mu batoza bayikurikirana wenda nawe uri umutekinisiye bahamya ko budufite equipe nationale ikomeye ndavuga amavubi ukurikije current form imikino ibiri batsinze Seychelles umukino batsinze Ethiopia umukino batsinze Republika Demokarasi ya Congo umukino jo bundi wa banganyije ubusa ku busa na equipe y'igihugu ya Taifa Stars Coach adubwire nk'umutekinisiye nawe ubona amavubi akomeye par rapport y'imu myaka nk'itanishize ntago amavubi arakomeye amavubi yarakomeye no mu myaka 5 ishize murabizi ko twagerageje kujya twitwara neza urebye 2017 2018 na 2016 niho hari za qualification tuvanwamo n'amategeko ntago u Rwanda ruhora rufite ikipe nziza ariko hari abahoza periode tutabona resultat ari periode tubona resultat nziza ariko icyo nakubwira nuko ubu turabona resultat nziza kubera n'umusaruro w'akazi imashami yakoze nta kintu cyahindutse ni patience abantu bagize imashami yagize igihe cyo gukora abantu baramukritika abandi baramushima iyo patience bamuhaye bakini bari bamaze kumenya filozofiye ari abayobozi bari bamaze kumwizera kuba bashobora kumwongera amasezerano bagakomeza kumwizera icyo cyagaragaje ko hari icyo n'abakini bashobora gukora kugira ngo bazamure urwo rwego nyuma yo kongera amasezerano ngira ngo abonye ko yahise abona za resultat iyo ni confiance ubuyobozi bwamugiriye n'abakini bakazamukiraho bakagira icyizere umutoza akagira icyizere abakini ku buryo bakora groupe nziza bakora ikipe nziza ari mu bayobozi ari mu batoza ari no mu bakinnyi ikindi gikurikiraho ubuyobozi bwasobanukiwe uburyo bagomba gutegura ikipe nationale iyo urebye kuva yasinya contract ngira ngo bakurikije batangiye gukurikiza ashize igihe kinini Rwanda rutagenda mu dutakora za match de préparation kugira ngo utegure mbese aho ari za competition z'international tuzajya muri African cyangwa eliminatoire za Coupe du Monde ariko urabona nk'ubu bashobora gutegura match ya Congo bashobora gutegura match ya Tanzania mu kwezi kumwe
niba ushobora gutegura deux matchs amiko mu ntuza mu kwezi kumwe kera se twabibuzwaga niki ariko icyangombwa nuko noneho batangira kwa juste bakamenya ni ryari bagomba kuzishyira nka match yabaye ya Tanzania ntushobora gutegura match ya competition ya Tanzania hanyuma ushyireho na championnat mu minsi 2 3 usange vendredi wakinye match samedi wakinye match dimanche wakinye match amushyireho match ya competition kwa land ni football ni igomba kubaho compensation sur l'énergie abantu bakoresha igomba kugira igihe cyo gukora ni igihe cyo kuruhuka kugira ngo performance zizamuke iyo bagira iminsi 2 3 yo kuruhuka bari abasore bitegura match ya Tanzania twari kubona indi football kuri match ya Tanzania twari kubona umusaruro mwiza icyo nicyo bagomba kumenya nuko uvuga ko nibakomerezaho baka group bakakomeza kuyizera bakikomeza gushyigikira umutoza bagakomeza gushyigikira staff kwimeze yose bakakomeza kubaha ama match amiko nta kibuza na afcon tuzagerayo nta kibuza no muri yewe mfite n'ikizere ko mu myaka iri imbere na coupe du monde tuzagerayo coach atubwire gatoya kuri tukiri ku mpavubi coach numwe mu bigeze kugirirwa amahirwe guhabwa ikizere cyo kujyana ikipe nationale muri Tunisia niba nibeshye amunganya na Libya ubusa ku busa ugarutse icyo kizere ntago cyagumyeho yahawe coach mukuru ndavuga Constantine ndetse no mu ba assistant be ntago wagize amahirwe yo kubajyamo coach byagenze gute kenshi nyine abanyarwanda babibaza kasano umutoza mwiza kuki niyo chance atayihabwa icyo gihe nari kumwe na Tardy muri Yanda 20 hanyuma mutoza mukuru aragenda agiye byangombwa ko bampa ikipe kuma ikipe icyo gihe nasabye ko mashami yaza tugakorana ya kandi twakoranye neza tugiye tutegura ikipe mu by'umuntu bibiri tujya muri Tanzania muri Tunisia tukina na Libya yari match nziza turagaruka dutegura match retu ariko hagataho bari bateganije ko bagomba kuzana undi mutoza nari mbize ko bagomba kuzana undi mutoza hanyuma araza tukomeza nawe muri match retu icyo nzi cyo nuko iyo dutsindwa match ya dutsindwa match ya Libya muri Tunisia muri retu ntago ari kuza kuri bande tujye gutegereza nkabanza nkarangiza iyo match ariko kubera ko twaye twitwaye neza kandi abona ko dufite performance nziza n'amahirwe yo kwikarifya muri iyo ntuza ngira ngo yasabye ko ya twakorana tukakomeza ku bintu twarakoranye turarangiza dukuramo Libya hanyuma haza indi etape ngira ngo ya Congo Brazza icyo gihe ngira ngo yewe kugeza ubu sindasobanukirwa nkubeshye ngo ari abantu bashobora kuguha version nyinshi cyane ariko kugeza ubu sindasobanukirwa impamvu byatumye ba muri ikipe nasiyonali ariko icyiza ni uko njyewe igihe cyose banyitabaza ndahari kandi n'icyo gihe mvamo navuyemo dufite resultat nziza nicyo cyangombwa njyewe icyo nifurize u Rwanda n'abanyarwanda ni ibyishimo ni performance nziza urumva naba ndimo naba ntarimo ibyo byishimo numva bibifuriza igihe cyose ariko byanshimisha cyane nanjye ndi muri babandi ba participate kugira mu gutanga ibyishimo ariko nkubwiye ngo ari impamvu yatumye mva muri ekipe nasiyonali no sindabisobanukiye kandi sina nubwo mbyitayeho cyane nziko neza ko hari igihe kiba cyiza hari igihe kiba kibi icyo gihe cyabaye kibi ariko nzagira igihe cyiza cyo kuba muri ekipe nasiyonali kandi nibaza ko hamwe n'Imana tuzashimisha abanyarwanda coach mu maklebe umaze gucamo AS Kigali Police Kiyovu Sport za SEC wenda nyango ni nayo abantu bakumenye mu cyane imbere yo kujya muri za Kiyovu Sport hari igihe kigeze kugera ukumva wava mu byangwa mu mupira w'amaguru kabireka ukaba desi cyane bikagutusha no football yewe ni passion cyane muri football natangiye kuva kera cyane natangiye ku entraîner buri nkiri n'umukinnyi natangiye kwantrena kera dans les années 88 90 natangiye kwantrena les jeunes umwantrena wakina wese nawe Burundi icyo gihe sinitwaga umwantrena nitwa nk'umwakadreur sibyo ushatse wabaza nka entraîneur wa police yakubwira icyo gihe abitwa ba Olivier niyumbwe ko entraîneur wa kinasi nawe Burundi abitwa uyu coach wa police nasaga n'umwakadre buri mwanya nafashaga abana kugira ngo bazamure urwego rwabo football iwanje ni passion cyane ni passion ku buryo nubwo ntacyo wazana cyatuma inoza rero uyu urebye
uretse football hari kandi kazi nari mfite nakoraga mu bintu bya implantation nko muri Rwanda te nakoraga ibintu bya construction urumva iyo nkora za implantation y'amantu z'iminara n'intuza nyuma yaho naraza nkatoza urumva ko nagize imyaka 10 ndio ndatoza ndio ndakora kandi kazi kugeza aho nta mfata football nka ntuza nka profession nka ya priorité urumva nta kintu na kimwe cyambuza keretse sinzi nibaza keretse ari imana yonyine imbwiye ati reka uwo murimo uze kunkorera ariko nta kandi ndabizi ko no kuri uwo musozi ndiho ndakora akazi k'imana gye koca mbere yuko dusoza kuri iyo kese yawe na Constantine havuzwe byinshi havuzwe ko ngo mushobora kuba muri Tunisia hari comments wakoze itarashimishe Constantine ibyo bintu warabyumvishe nibyo ari critique de match ngo hari ukuntu ya critique match coach akasa nawe ntiyabyakira neza ngo bimugeraho byo bintu nibyo warabyumvishe urabizi iyo uri hanze ikintu ku critique biroroha cyane kandi jewe le critique ziri constructive ntacyo zintwaye iyo ukritiki ikintu tubayeho kumantuza kuma kuriza critique tubayeho kuri za performance ishobora kuba nziza cyangwa ishobora kuba mbi ariko toujours il faut travailler dans l'excellence iyo uyishatse gukora dans l'excellence birakorohera cyane kandi critique abantu bakora zirakuzamura ntago jewe rero ntago nayo kuterwa ntago nayo kugira ikibazo kubera critique umuntu aba yakoze ikibazo izo critique nayo bazaza mukorera plus tard aka kazi dukora hari igihe biba byiza igihe biba bibi ariko ndakubwiza ukuri twakoze match iri extraordinaire hariya twakoze match nziza ku buryo byarashoboka ko twanayitsindira hariya ko twakoze match nziza cyane ku buryo niyo ari gukora critique izo bashaka zose ntago ntacyo zari kuntwara ariko nibaza ko atari yo mpamvu ntago ari yo mpamvu kuko jewe ahondi hose iyo bakritika ndabumva na media kritika ndayumva ariko a partir y'izo kritiki bakora niho ntangira gukora construction y'ikintu ushaka kubaka niho nzamureza za objectives zanjye niho ndebera ni igiki cyakora niho nkureza za recherche a partir y'ama kritiki y'abantu bavuga eske nkibaza ibibazo a partir y'ama kritiki bakora ariko nanibaza ko atari yo mpamvu coach ubu ngubu ni journée ya gatatu mu Rwanda bagezeho june ya gatatu yo yarangiye harakurikira june ya kane ariko uri umutekinisi ukurikirana wenda umupira yuri muri Kenya Rayon Sport uba wumva uko yitwara PL za pre-season zabo warazikurikiranye coach ari candidat bawe ku gikombe ni bande iyo ndebye hari ekipe ebyiri kenshi ziba zirwaniye ibikombe mu Rwanda kandi urebye imyaka nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ngira ngo ni ya pena Rayon Sport twari bikombe apiri gatwara byinshi parapo ya Rayon Sport izindi ekipe yo zije kenshi zitwara ibikombe by'amahoro ugasanga nka police nka AS Kigali na Mukura zatwaye ibikombe by'amahoro rero le candidat d'abord c'est à partir ya Juan na Juan muri abo bantu babiri bagirinda inarebye kugeza kuri turaze mu journée deja umwe ni uwa mbere undi ni uwa kabiri na police ikaza ku mwanya wa gatatu urumva deja ari candidat uhera kuri abo nyine ariko ntago nibagiye gukora ama equipe meza nka AS Kigali ni equipe nziza Mukura ni equipe nziza hari ni equipe zagiye ziyubaka nka Bugesera hari equipe ziyubatse nka Musanze nka Itense nabonye ari equipe nziza afite n'umutoza mwiza urumva ko ibyo byose abo bose icyangombwa ni iki cyangombwa kwanza ari abayobozi ari abatoza ari abakinnyi bagomba kugira iyo mentalite yo gutwara ibikombe bagomba kugira iyo kugira iyo nyota yo gutwara ibikombe hanyuma ikindi mukareba le moyen mudi mushyiramo kugira ngo utware ibikombe ni iyi consistance ya ni iyi dans le jeu ni consistance ya ni iyi da muntu uza muri sur le plan financier ari gi usanga ushaka ibikombe ari kugasanga ejo tufate nka Kiyovu ari gi twatekereza tukavuga turashaka igikombe effectivement urebye nka Kiyovu twarangije umwaka ya saison ya 2016-2017 je crois et twarangije saison turi ku mwanya wa mbere ariko ntago twarangije umwaka turi ku mwanya wa mbere ariko ikintu cyabiteye kinini ni consistance sur le plan financier iyo ugize ikibazo cy'ubukungu byafecta sur les résultats urumva icyo gihe murage wa wundi
ufite ubwo bukungu ufite ubwo bushobozi usanga bakomeza ikwitwara neza ariko ntago bivuze ko ubukungu bwonyine bushobora kugira iki bushobora gutwara igikombe ntago ari amafaranga atwara igikombe no kuvuga ko iyo ufite abakinnyi beza ufite abatoza na staff nziza ko ufite n'ubuyobozi bwiza biragufasha gutwara igikombe kuko yende bye nka ekipe twa dufite muri muri Kiyovu cyo giye ufite nka Fabrice ufite Fabrice ufite Alexis ufite Francis ufite Rashid ufite Vincent ufite Mbogo ufite Ndori mwizamu yari ekipe ifite maturite harimo abajene nka Placide harimo abajene nka Ibra ukabufite Mukonya harimo ekipe iri homogene cyane yari ekipe iri homogene ifite abantu bakuze ifite abantu bari mu waye n'abandi bari hasi babakiri bato ni ekipe iri gushaka gutwara igikombe effective kandi byaragaragaye kuntuza mu mikino twagiye dukina ariko iyo ubukungu budakurikiye nabwo bitera ikibazo hari ni ekipe rero ugasanga ekipe nka sport niyo yugize ibibazo bashaka ibisubizo bahereye mu bafana bahereye mu buyobozi none bigasunika abakinnyi wareba ikipe nka APR bafite abakinnyi beza bakagira n'ubuntu ubukungu bwabo buri stable urumva birabafasha gutwara ibikombe hari ikipe ziba zifite n'ubukungu buri stable nka AS Gaydan Lautaro umwaka ushize nabwo ntago byari byiza cyane ariko iyo bafite bari stable mu bukungu bashobora kwitwara neza niyo mpamvu ubona bashobora gutwara ibikombe by'amahoro niyo mpamvu ushobora kubasanga muri bane ba mbere buri hashize nk'imyaka irenze itandatu cyangwa irindwi buri mwanya ubasanga mu myanya ine ya mbere urumva ko ni ekipe ziri stable ariko hari n'izindi mwitege nka ekipe ntanuza nkanga Bugesera ifite ekipe nziza ifite nigira abayobozi beze kagira nanone ikagira n'intuza umutungo wabo ukaba stable nibaza ko bashobora kuzitwara neza ariko ekipe zitwara ibikombe uzasanga ari za zindi kubera mentalite kubera ubushobozi bwo bashyiramo Kocha dusoza kuri match ya equipe nationale urebye na Taifa Stars hari umukinnyi wagutunguye wenda performance yazamutse utaherukaga ndavuga ku ruhande rw'u Rwanda none abakinnyi bose bagerageje kwitwara neza uretse ko harimo n'abandi batagaragaye nka ntuza nkanje nanze kwanza kumubona kandi ntabwo yagaragaye muri iyo match ariko abakinnyi bose bitwaye neza bakinnyi wagutunguye wenda ukurikije performance yo mu bihe bishize ari umuziho Zidane ntago urebye no mu championnat d'Afrique yitwaye neza wareba Rashid yari muri competition yari ameze neza muri defense usanga nka Rubwiro rero akina mu match yose muri ntuza muri Rayon Sport umva ntanamwe ntatunguye umuntu waje akagerageza gukora difference gatoya ni Sugira kandi yaraje asimbuye azana imbaraga nibaza ko ni ntuza nziza ni esprit nziza kuba ushaka kuva kuri bande tuje ugasimbura umuntu nka Kagere ugasimbura umuntu nka Jacques kandi ukazi ugakora ibyiza nk'ibyo n'abandi bari barakora ni byiza cyane ntacyo yewe ekipe nationale yacu nyifite icyizere cyane ku buryo nta kibantu ngura kunda bakurikirana buri munsi